David, ubu ngubu njyewe ndi mu mashimwe. Ihi. Ndi mu Irya mbere. mashimwe ku munsi wo kuwa kane. Ihi. Claude, Karame. ikibazo ngiye kukubaza kirashengera ku byo umaze kuvuga. Kubona Umunyamerika atega akagwa kuri airport i Kanombe, akamanuka akaza i Musanze aje kukureba, we yumva gute? Umuntu ufite umwuka w'Imana ntabwo agirira bagenzi b'ishyari, ntabwo agira urwangano, ntabwo agira kamere, ntabwo arakara. Sinshaka gutindana, ariko mashaka kugira ngo abantu badukurikiye, nk'umuntu bakunda, nk'umuhanuzi ubahanura bigasohora, nk'umuhanuzi wabanye nawe usengera abantu bagukurikiye, mbagira ngo ubasige nibura ijambo rimwe ubasigira, ku buryo iryo jambo ryabafasha umunsi ku munsi muri rugendo rwa hano. Tugiye gusenga, tugiye Amina. gusenga, tugiye gusenga. Wowe mubyeyi unkurikiranye, birashoboka ko hari inshira yakurumye, amadeni yakubera inshira, ubushomeri bwakubera inshira, kutabyara byakubera inshira, kwangwa n'uwo washatse byakubera inshira. Yes, ni iby'agaciro gakomeye kuduhitamo hano kuri Gonike Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, ariko si ni njyenyine, ndi kumwe na Ndi Umukristo kwa kari hano. Ubwo nawe hose tuzabona umukozi w'Imana Claudine. Ni twa David, ninjye mugiye kubana muri iki kiganiro nkanakiyobora, ariko nanone kuri kamera nk'uko mwabibonye ndi kumwe na Claudine, umuntu w'Imana. Claudine, Karame. uri umuntu w'Imana pe. Amen. Imana amahoro igikomeze ikurinde, igikomeze ibane nawe, ubundi usagambe. Ni Amen. karibu n'isengesho ngo utangire ikiganiro cyacu. Mana, turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana yabaye mu ruhande rwacu mu minsi zose tumaze kuri iyi si, wadukoreye ibikomeye, uraturinda, uratwiyereka, tugeze kuri iyi saha, kuri uyu munota twese turi guhumeka umwuka w'abazima, ntuhabwe icyubahiro Mana. Nyemerera tugushimire ko uduhaye aka kanya keza ko kongera kugaruka kwamamaza ubutumwa bwawe bwiza, nabwo nubishimirwe. Aya mahirwe ntabwo aba yagizwe na buri wese, ni icyizere uba watugiriye, ntuhabwe icyubahiro. Ngaho twese udutunganye, utubabarire ibyaha byose twakoze, ibyo twibuka n'ibyo tutibuka, ibyo abantu batuziho, ibyo nawe utuziho nk'Uwiteka, ubitubabarire, bityo amazina yacu uhereye none uyandukure mu gitabo cy'abazarimbuka, uyandike mu gitabo cy'abazahabwa ubugingo kuri wa musohoraho. Urakoze. Aka kanya twinjiyemo, ngwino ukabanemo natwe, duheje imyuka mibi tukiri muri uyu mwanya, dukubise hasi ibitakuvuga byose, imyuka yose igendera mu kirere, igendera mu butaka, igendera mu mazi yose turayikumiriye. Duhamagaye imbaraga zawe, duhamagaye Mwuka Wera, duhamagaye ineza yawe, wowe n'umwana wawe ndetse n'Umwuka Wera, muze muterane natwe muri iki kiganiro. Ntaba ari njye, ntaba ari Davide, ahubwo izina ryawe aba ariryo rigaragara hagati muri twe. Urakoze kuri Data wa twese mwiza, ca imigozi ibosha ubwoko bwawe kugira ngo babashe kudukurikira banezerewe. Urakoze kuri Imana yumva gusenga, tangiza iyi gahunda bari nawe uyisoza muri byose, mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma Claudine, nonge kuko ikaze na karibu. Murakoze. Umeze ute? Meze neza. Urasa n'Imana. Yego. Urasa n'Imana Claudine. Murakoze. Wambaye neza. Claudine, ufite Bibiliya nziza. Wambaye isaha nziza. Cyane. Claudine, uri umukozi w'Imana pe. Yego. Pasi ndabeshya? Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanyirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni ryawe. Wagira ngo ndakwibukije, ari byo wibutse. Yego. Yose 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 tuyikusanyirije hamwe, icyubahiro ni Wise wibuka icyawe. bakunena, none reba ikanzu wambaye y'umweru. Noneho mpise nibuka nambaraga ubusa, Ihi. inda zaranyije, inda zigenda nk'intozi, nambara ijipo imwe n'ishati imwe, byaracikaguritse ukuntu, ariko uyu munsi nzi ibintu bijyanye. Ako Claudine, twamuga n'ibintu bijyanye, inkweto y'umukara, igitambara, bakunena Imana yarakoze. Hari ahantu nageze barakumbwira numva ngiye kurira. Uzi ko nahise nza nkabikubwira. Ati Claudine nta muntu wicaga hamwe nawe, none ubu nkagize umuntu ugukora ku kanzu akayanduza mwana bipfa. Imana irakora. Hanyuma umeze ute? Meze neza. Turashima Imana. Cyane. Amababa y'Imana kuriho. Cyane rwose. Uzunguza amaboko. David, ubu ngubu njyewe ndi mu mashimwe. Ndi mu Irya mbere. mashimwe ku munsi wo kuwa kane. Kuwa kane ejo bundi, uyu munsi turi kuwa mbere, kuwa kane. Kuwa kane uzi ko nicaranye n'umuntu uvuye muri Amerika? Ngo iki? Yego. Kuwa kane? Kuwa kane abantu babiri baraje bavuye muri Amerika, baje kureba Claudina, baca i Kigali, bafata umushoferi arabazana n'imodoka yabo, bageze iwacu mu rugo hahandi uzi, baricara, turasenga, turafashwa, barongera barataha. Uzana akarago urambika hasi, wabwira ati mupfukame dusenge. Cyane. Noneho icyo gihe cyo twageze no mu rugo badahari, tujya kwicara munsi ya bya biti by'avoka wabonye. Ndabicaza, ndabwira ati mwicare ku mabuye dusenge, ibyo kuba muvuye muri Amerika ntago mbiriho. Imana iba muri Amerika iba no mu Rwanda, mutuze muhame hamwe dusenge. Barafashwa, turasenga, bajya mu mwuka, barangije barataha. Bagenda kandi bishimye? Cyane. Bagiye mu rugo nta bantu bari baza? Oya, baragarutse, basanze turi gusenga. Basanze muri gusengera hanze muri se ryabo? Yego. Ashaka rodi, Imana kuriho pe. Imana irakora. Imana kuriho pe. Cyane. Hanyuma rero wajya kumbwira ngo ndakwanga, ngo mbese David, ngo kube kutanjyana ahantu ngo tugende dukorere aho ngaho. Umva, uyu munsi wansohokanye ntako utagize. Yewe. Oya, ni uko baha amavuta y'umuntu Yesu w'Imana. aguhezagire. Niko Niko Abarundi amavuta y'umuntu w'Imana. bavuga. Abarundi baravuga ngo Yesu Batwe Claudine. aguhezagire. Yagajyaga ambwira ngo ariko David, yabonye ikiganiro nakoranye na Innocent, arangije arambwira ngo ariko David, ngo ngiye kutanjyana ahantu heza. Ndi kumwe na Pasiteri Rabani kuri Ndi Umukristo TV. Mariza Claudine ikibazo. Claude, Karame. ikibazo ngiye kukubaza kirashengera ku byo umaze kuvuga. Kubona umunyamerika atega akagwa kuri airport i Kanombe, akamanuka akaza i Musanze aje kukureba, we yumva gute? Ni umunezero w'Imana. Hari umutezi wa korasi waririmbye ngo uyu munsi dufite umugisha, ngo kandi twawuhawe n'Imana, ngo yari yarawutwemereye, asoza avuga ngo nimuwakire namwe. Rero Imana niyo yonyine ibigena, kandi nitwa niyigena byose, narabibabwiye. Amen. Imana niyo igena byose. Iyo ibishaka uyu munsi wava muri nyakatsi ukajya mu mabati, iyo ibishaka wava mu mabati ukajya muri nyakatsi. Ibishaka uyu munsi ndi kubabwira ngo nzi kwambara ibijyanye, ibishaka nasubira hasi kuri rwa rwego nari ndiho David bamubwiye. Imana yacu rero nigena byose, abeza irabagira, abantu batari beza nabirabagira, nta Satani igira. Imana ni Imana mu bintu byose. Ariko niba ari mu bantu banshimisha, Claudine urimo. Reka mvuge kino kintu. Usibye nuko abantu bambwira ati Claudine dukunda uburyo aseka, ariko njye nkunda n'uburyo uvugamo Imana cyane. Amen. Noneho njyewe nkunda uburyo uvugamo Imana. Harimo n'abantu bambwiye ngo njye mbabona ngo Claudine nawe ngo yiyumve ijambo ry'Imana yaseze, ngo nta kindi, ngo nta zindi stress agira, ngo wasanga niyo mpamvu abyibuha. Ni ukuri n'umuntu twaganira, twari tumaze kuganira nk'iminota igera muri 40. Fati nta stress, avuga ati buriya nanjye rero Claudine yaranshatse. Uko mubona kuriya, ibyo ni agakiza. Oya, ibintu byose umuririmbyi yaravuze ngo kuri ubu njya ngira amahoro mu mutima, ngo nayahawe n'Umukiza wanjye, ngatemba nk'uruzi, ab'isi bo ntibayazi. Noneho wabyibushye cyane. Icyampa ngasanga uyahawe nawe. David, nawe nkwifurije amahoro y'Imana. Ariko Imana iri kugenda muri wowe, nta bintu by'inzika, nta bintu bya kamere, nta bintu by'ishari, nta bintu by'urwangano. Umuntu wese uzasangana ibintu by'ishari, David, wamubwira ati uyu munsi naguze kamera, ukumva agize ishari, uzamenye ko nta mwuka w'Imana afite. Umuntu ufite umwuka w'Imana ntago agirira bagenzi b'ishari, ntago agira urwangano, ntago agira kamere, ntago arakara, ahora nyine yuzuye ubwiza bw'Imana. Sha, noneho wanabyibushye. Ni uko utaherukaga kumbona, David. Ya, wabyibushye mwa. Utaherukaga kumbona. Oya, cyangwa nuko wambaye ikanzu. Ni uko nambaye ikanzu nyine igize ukuntu. Kano gakanzu nako nkabonye vuba, ubu ni ubwa kabiri nkambaye. Ako ni na Kutari byiza. kuyimpera icyubahiro se? Wayimpera icyubahiro ko yakoze? Ngo nayo ikiyaye wa Claudine. Yego. Buriya nuko mvuga nk'abantu ngo twige, ngo twumve, ngo turebe ko tunige, hari ibintu byinshi twagombye kwiga. Tugendeye kuri wowe. Dushingiye ubuzima wabayemo, ubuzima abantu bampaye ubuhamya ukuntu bakuninaga, ubu nkaba nkubona noneho iyo uvuze ako kantu k'abantu b'aba diaspora baje kugusura, iwanyu muri kahise ukuntu bakuninaga, bavuga ati ntabwo turi bwicare hamwe na Claudine. Hari ibintu byinshi niga. Hari ibintu byinshi niga. Oya, Imana irakora, Davi. Mpora nkubwira ngo Imana irakora. Buriya ejo bundi nyine abo badiaspora baza, hari ahantu nari nagiye, noneho bansangayo, noneho mpita nicara mu modoka nyine, turagarukana, tugera mu rugo twese turi kumwe. Abaturanyi bose barakangarana. Urumva nyine ni imodoka yicayemo umuntu uvuye muri Amerika, ntabwo ari ka kandi gapfuye kubaho, ni imodoka itabonana. Abantu bose barakangarana ngo ko Mana. Noneho bamaze kugenda, basigaye bari kumwe, batumva turagutinye, uhereye uyu munsi nta muntu uzongera kukuvugaho, na bariya ugendanaga nabo. Ndababwira turetse na bariya n'abandi bazaza. Nanjye si inkomere, nanjye nkomeye ariko. Ya, urakomeye da, urakomeye. Urumva ngo ako kada wongeyeho ngo urakomeye da. Urakomeye, umuntu watekereje kunsohoka, urakaze, urakaze. Urakomeye da. Urakomeye. Claudine, sinshaka kugutindana, nshaka kugutindana bitewe n'igihe dufite n'ibintu byinshi nshaka ngo tuze kuganira kuri uyu munsi. Sinshaka kugutindana, ariko mba nshaka kugira ngo abantu badukurikiye, nk'umuntu bakunda, nk'umuhanuzi ubahanura bigasohora, nk'umuhanuzi wabanye nawe usengera abantu bagukurikiye, mba ngira ngo ubasige nibura ijambo rimwe ubasigira, ku buryo iryo jambo ryabafasha umunsi ku munsi muri urugendo rwa hano kuri iyi si. Claudine, kuko abantu dufite ibibazo, rimwe na rimwe tukumva ko ubuzima bwarangiye, ariko mu by'ukuri nibwo ubuzima buba bugize ute? Butangiye. Buba butangiye, sibyo? Cyane. Claudine, mba nshaka ngo noneho abo bantu tugire ikintu kimwe tubasigira nabo bagenderemo muri iyi si, cyane cyane ko uru urugero rwiza rwo gutangamo ubuhamya, sibyo? Sibyo ko ari ibyo Imana itarasobanura? Oya, izabikora. Oya Davi, buriya njyewe arega ukuntu umeze, ntabwo mbizi nimba Imana uko nyizeraga ariko n'abandi bayizeraga. Njyewe mba mbona ibintu Imana yankoreye ari byo byinshi. Ariko Davi, tekereza kugira ngo umuntu uri muri Amerika utabuze ibiryo, utabuze aho aryama, utabuze abamukunda, akatisha indege, tike y'indege, avuge ngo iyi tike ndayishuye, nakaje umwanya wanjye, ngiye kureba Claudine. Imana iba yakoze ibyo ngibyo, inaniwe kuzana igihungu kivuye muri Canada kikazana ako kantu uri kunyereka, gahita gashyira hano, ibintu bikagireka. Oya, njyewe rwose mba numva ibyo Imana yakoze ari byo bikomeye kuruta ibyo bindi. Imana ishimwe. Ni Ariko ukuri. uba ufite kwizera, Claudine. Cyane. Ufite kwizera pe, ufite kwizera. Cyane. Mu minsi yashize, ariko zuba aka kantu nkavuga. Kavuze mwa kavuge. Hari umumama w'umushuti wanjye, atuye hano mu mujyi Musanze, ubwo ntabwo ari imenya nyine, abantu tuziranye ni benshi. Yagiraga ijipo n'ishati bisa n'umweru derere nyine nk'iyi kanzu nambaye. Noneho nkabireba nkumva ni byiza, ndamubwira ati zino myenda wazingurisha? Ubwo nyine yari mu kantu k'agakereza, ndamubwira ati zingurisha. Anca amafaranga y'inaniza kubera ko nyine yabonaga ko nzikunda. Ndangije sinayamuha. Ubwo nyine ntayo nari mfite, iyo mba nyafite mba narayamuhaye kubera ukuntu nazikundaga. Noneho mpita ntekereza kuzagura agakanzu k'umweru keza. David, nabikundaga kandi nakubwiye ngo ibintu byose nzajya mbikubwira. Noneho kubera ukuntu wakoze aka kantu ko kunsohokana nyine, ukanjana munsi y'utuntu gutya, noneho nibyo ntakubwiye nzabikubwira. Noneho ndangije ndabyihorera, nkabitekereza bikanka, ngira amakanzu menshi arimo umweru ariko avanzemo utundi tubara, ndabyihorera. Noneho mu minsi ishize, nta n'ukwezi kurashira, ngiye kubona mbona umuntu arampamagaye agibereye i Kigali, ati Claudine, karame, bite? Ni byiza, amakuru ni meza. Ati ndashaka kuza ukansengera. Ndamubwira ati nta kibazo. Ati se uzaba uhari ryari? Dusezerana umunsi. Dusezeranye umunsi, arambwira ati si wakwihangana ukajya ku mutayeri akagupima, noneho ukanyohereza ibipimo wambara? Ndamubwira si kubera icyo ushaka ko nkohereza ibipimo nambara? Arambwira ati yewe genda, hari akantu nshaka kuzakudodera, ati mfite mu rugo. None ndangije nyine, nawe urumva nagiye ku mutayeri, arampima, turi no kuvugana, turabimubwira ibipimo. Sinzi ngo azanzanira ibintu bizute, sinzi ngo ibyo bipima bishakira iki, ntabyo nzi, usibye ko abarokore byo tuhorana kwizerwa, wumva ko nta n'umuntu wakugirira nabi. Hari abantu bageze ku kantu kitwa barokore. Aho bashyiraho akantu kavuga ati: "Abarokore ntimukabamenye." Yego. Narihoreye. Wa munsi twasezeranye araza kundeba, mbona nzaniye enveloppe, arampereza, arambwira atakira, ni njyewe wakwemereye ka kantu ngaka, ndakaguhaye. Ngiye kureba nsangamo ino kanzu. Noneho uko nifuzaga, uko natekerezaga nzayidodesha, niko yaje imeze. Ni bya bindi ngo Imana izi ibyo twibwira. Yego. None se ubwo David, reka nkubwire, niba Imana igenda igakoresha umuntu akajya kugura igitambaro ushaka utabimubwiye, akadodesha moderi ushaka utabimubwiye ngo nshaka moderi isa gutya, akazana ikintu kigukwira, iyo Mana yananirwa kukubakira inzu muri uyu mujyi wa Musanze, nawe ukagira inzu yawe? Ndabizi se. Iyo Mana yananirwa kukwishyura ideni ufite kuri Go Bank? Ndabizi se. Iyo Mana yananirwa kukuzanira umusore mugakundana? Ndabizi se. Iyo Mana nsenga jewe, nkundaga kubwira abantu ngo ntago ibuza abakwe, ntago ibuza abakazana. Babyeyi mufite abana mubona baratinze gushaka, muhumure, Imana ifite ibihwanye n'ibyo ushaka. Muhumure rwose, Imana irakora. Kaka ufite amagambo meza. Amen. Hanyuma reka ngusabe akanya n'ubundi ubwe rya jambo wanjye risigarane Ugiye gusoma? Uze kurivuga mu kanya gatoya, ni ijambo kugira ngo abantu rikomeze ribigishe, kugira ngo bakomeze basobanukirwe n'isi tubabariye. Hanyuma reka dusome ijambo ry'Imana, turasanga mu Byakozwe n'Intumwa, ibice ni 28. Ibice 28, haravuze ngo: "Inshira iruma Pawulo ntihagire icyaba. Tumaze gukira tumenya yuko icyo kirwa cyitwa Melita. Bene igihugu batugirira neza cyane, baducanira umuriro, batwakira twese, kuko hari imvura n'imbeho. Ariko Pawulo amaze guteranya umuganda w'inkwi, arazicana, inshira iva mu muriro imuruma ku kiganza. Bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikonjo cye, baravugana bati: 'Ni ukuri uyu ni umwicanyi. Nturora nubwo yakize mu nyanja idaca urwa kibera, ari ntimukundira kubaho.' Ariko akunkumurira icyo gikururuka mu muriro, ntiyagira icyo aba. Ba bandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje, babona ntacyo abaye, barahindura bati: 'Iyi ni Imana.'" Twakire neza amagambo y'Imana. Dusomye inkuru yo mugabo witwa Pawulo ndetse n'abigishwa be cyangwa se abagaragu be. Ntabwo tuzi ngo bari bagiye muri iki gihugu cyitwa Melita bagiye gukoramo iki. Birashoboka ko bari bagiye guhaha, birashoboka ko bari basohotse nk'uko natwe twasohotse, birashoboka ko bari bagiye gukora ibiganiro nk'uko natwe turi kubikora. Ntabwo nzi ngo bari bagiye gushaka iki muri iki gihugu. Bibiliya ivuga ko bageze mu nzira bahuye n'imbeho, ngo bahura n'imvura, bahura n'ibibababaza, bahura n'ibibarusha, bahura n'ibintu byinshi. Bibiliya irambwira ngo bagakomeza baragenda, ntibacika intege. Ngo bageze muri iki gihugu cyitwa Melita, ngo bene igihugu babagirira neza cyane, babakira bose, ngo kuko hari imvura, ngo babacanira umuriro. Ngo umuriro umaze kwaka barababwira bati: "Nimwote." Ngo ariko ngo umugabo witwa Pawulo, ngo ni umugabo wakundaga gukora cyane, aravuga ati: "Njyewe nanjye ngomba gukora kugira ngo nzagere icyo ngeraho." Ntabwo abantu baba batwakiriye mu gihugu cyabo ngo baduhe inkwi z'ubusa, baduhe ishyamba ry'ubusa, baduhe ibibiriti, baducanire gutyo gusa, nanjye ntihagire icyo nkora. Ngafata ishoka arasa, amaze kwasa ngo inkwi araziterateranya, ngo agasigamo ikibiriti. Ngo zikimara gushuha havamo inshira, ngo iyi nshira imutoranya mu bandi bose, imuruma ku kiganza. Bibiliya iratubwiye ngo Bene igihugu ngo bahita babona icyo kintu kiri gukururuka, ngo babona icyo kintu kiri kurereta ku kiganza cye cyangwa se ku gikonjo cye, ngo bose bahita bavugana, kubera ko bari basanzwe bazi ubukana bw'iyo nshira, bari basanzwe bazi ubumarigira, bari basanzwe bazi ko nta muntu n'umwe yarumye ngo arokoke. Mbese ubu hari abantu benshi bazi yuko inzara bakavuga bati: "Iyi nzara ntabwo yashobora kuyisimbuka", bakavuga bati: "Ibi bintu byahitanye benshi, ntabwo we byamureka". Hari abantu duherutse kuganira nagiye kubwiriza Kampala, barambwira ngo ntizasubire kuri YouTube, barambwira ati: "Ntuzasubire kuri YouTube rwose, dore abantu bari kuja kuri YouTube bikarangira bavuye nabi", bati urugero nka Pasiteri Mutesi, bambwira nyine abantu benshi bagiye kuri YouTube bakabavugaho ibintu bibi, bikarangira bahavuye nabi. Barambwira bati: "Aho wageze uri kwamamara ni naho uzagera bagusebya, ntuzongere gusubiraho". Hanyuma rero n'abana nabo ngo baravuga abana bati: "Dushingiye ku bantu inshinga zarumye bagapfa, dushingiye ku bantu iyi nshinga yarumye bakabyimba, dushingiye ku bantu iyi nshinga yarumye bagasabiriza, n'uyu nawe ntabwo ari burusimbuke, agiye kubyimba, narangiza araturika apfa akindutse". Aba ariko bategereza. Bibiliya rero irambwiye ngo barategereza, barategereza, ngo ariko bategereza bavuga, baravuga bati: "Uyu ni umwicanyi, uyu impamvu buriya Imana yamuhannye, buriya yakoraga umurimo w'Imana ari kwishushanya". Baravuga bati: "Buriya ni ibihano by'Imana, buri muntu wese agira ibye". 2023 ntago nagiraga igitambaro cyo mu mutwe, nagiraga kimwe gusa, nkaja muri nibature aricyo nambaye, nkajya muri répétition aricyo nambaye, nkajya mu rusengero aricyo nambaye. Niba nagize umugisha w'Imana wo gutumirwaho ndajya kubwiriza, nkagenda icya kindi nambaye. Umunsi umwe Imana ivugana nanjye ari ku wa gatatu, ibimbwirira mu rusengero rwacu aho nsenga. Irambwira ati: "Ndirahiriye ndi Uwiteka, nguhaye ibitambaro byo mu mutwe, si kimwe si na bibiri, nguhaye ibitambaro byo mu mutwe". Amen, amen. Ndangije ndataha. Ku cyumweru twari turagira igaburo ryera, turagenda turarya, turaririmba, tugisohoka mu rusengero igare rihita rinkubita, rirangonga nyine, nkomereka mu mutwe. Ibaze gukora impanuka ugakomereka mu mutwe gusa. Noneho ubwenge nyine bwagarutse, abarokore bantwaye bangejeje mu bitaro. Mu bitaro umusatsi wose bawukusakuse kugira bashobore kudodadoda. Harimo ibipfuko bine, naho ni ukugira Imana inyimpera ibitambaro. Ku munsi wa mbere umuntu waje kundeba yasize anguriye igitambaro c'3,500, arambwira ati: "Rwose umuntu ufite ibikomere ntago yirwaga birangaje umuyaga, iyo ugiye mu bikomere ntibikira, iyo hagiyemo utuntu tw'imicanga ntibikira, ugomba kuzajya uhora ufutsemo kino gitambaro kugira ngo bitakugora". Ndikiriza. Uwa kabiri araza ngurira igitambaro c'4,000, uwa gatatu araza ngurira ingofero yo mu mutwe y'500, uwa kane araza angurira agatambaro k'500. Noneho ubwo urumva nari ibitambaro bitatu na cya kindi nari nsanganwe cya kane n'ingofero ya gatanu. Nja gusenga n'ubundi ari ku wa gatandatu, umuhanuzi aramanurira, arambwira ngo: "Umva ukuntu Imana imbwiye". Ndavuga ati rambwiye ngo si ibikomere yashakaga, si n'ibiguma yashakaga, si n'ibipfuko yashakaga, irambwiye ngo icyo yashakaga ni ibitambaro byo mu mutwe, kugira wemere ko ariyo yavuganye nawe, ari nayo ivuganye nawe nonaha, nta nkovu uzagira mu mutwe wawe. Nta nkovu ngiraga. Ubutaha nzagaruka kuri kamera nasokoje mu ndebe mwese. Ariko impamvu mbivuze, tangiye baravuga bati: "Impamvu Korodina yakoze impanuka, ni gute yakora impanuka agakomereka mu mutwe gusa? Ahubwo ni Imana yamuhannye, arara agasutsi bituta nijoro, bwaca mu gitondo akabisenya, akagira umusatsi muzima, niyo mpamvu yakoze impanuka umusatsi barawogosha". Buri wese yivugira ibye. Uyu mugabo rero nawe ngo batangiye kuvuga bati: "Ni umwicanyi, ni gute inshinga yamurobanuye mu bandi bose bavanye mu nzira baza, akaba ari wiruma ku kiganza?" Ati: "Ubwo ni uko nyine ari umwicanyi, ni umurozi, ni iki?" Ubu Pasiteri Rabani, hari abantu bazi ko gukena ari ubugoryi cyangwa ari bw'umuntu. Ingeso. Ari ingeso. Akabyita Akavuga bati: amazina. "Oya, ni gute umuntu ufite amaboko, ufite amaguru akena? Ni gute umuntu wize akena? Ahubwo buriya ni ukwirwa yiryamiye, ntashobora no gukora". Abarokore bazi ko turi abakene, ngo ni ukwirwa ngo abarokore ngo barirukanka, ngo imisozi zose Bari ngo gukena. barazimaze, ngo niyo mpamvu bakena. Wapi. Buri muntu wese agavuga ngo, bagavuga bati impamvu iyi nshinga imurobanuye ni uko ari umwicanyi, ni uko ari iki, baravuga. Ariko ngo bakibitegereje, niko Bibiliya imbwiye, ngo bakibitegereje Imana imuha imbaraga, ngo iyi nshira afata ukuboko iriho, ngo arazunguza, arazunguza, azunguriza mu kwizera, ngo ahita ayijugunya mu muriro, ngo inshira imuvaho. Babandi ntibamenya igihe yamuviriyeho, ngo barakomeza baravuga, ngo barakomeza baravuga. Ariko Bibiliya iratubwiye ngo bamaze umwanya munini bategereje. Ntabwo nzi ngo bamaze imyaka ingahe, sinzi ngo bamaze n'iminsi ingahe, birashoboka ko ari amasaha, bigashoboka ko ari iminota bategereje, ariko Bibiliya yatubwiye ngo bamaze igihe kinini bakibitegereje. Uburaba nawe hari abantu bategereje kuzamwara, hari abantu Barahari. bategereje kuzaseba, hari abantu bategereje ko abana bawe batazigira imbere, bazagwingira. Ubu hari abantu benshi bagutegerejeho ibibi, noneho hari n'abandi bagutegerejeho ibyiza. Imana izatwimane rwose. Ngo barategereza, bamaze umwanya munini bategereje, ngo babona nta kintu yabaye, ngo barahindura bati iyi ni Imana. Tugiye gusenga, tugiye Amina. gusenga, tugiye gusenga. Wowe mubyeyi unkurikiranye, birashoboka ko hari inshira yakurumye, amadeni yakubera inshira, ubushomeri bwakubera inshira, kutabyara byakubera inshira, kwangwa n'uwo washatse byakubera inshira, gusuzugurwa n'abo wiganye nabo byakubera inshira, kubura akazi warize byakubera inshira, guhinga ntiweze byakubera inshira, korora ntiwororokerwe byakubera inshira, kubyara ntushingire nabyo byakubera inshira, kwambara ntuberwe kandi watanze ayawe byakubera inshira. Ariko tugiye gusenga Imana iguye imbaraga muri aka kanya, iyi nshira yakurumye ukunkumure mu muriro w'Uwiteka. Hanyuma ba bandi bategereje ko ugiye kubyimba, ba bandi bategereje ko ugiye gukinduka, bahindura amagambo bavuge ngo iyi ni Imana. Amen. Tugiye gusenga. Amen. Tugiye gusenga abantu Imana ikore kimwe gituma bahindura amagambo. Nibyo Hallelujah. koko bategereje ko ubushomeri buzaguhitana, nibyo koko bategereje ko uzapfa udashatse, nibyo koko bategereje ko abana bawe bataziga, bategereje yuko uzahera mu bukode. Ariko tugiye gusenga iyi nshira Imana imanura umuriro wayo ukunkumurire mu muriro. Tugiye gukunkumura. Gukunkumura ni ukwizera, gukunkumura ni ugusenga, gukunkumura ni ukwihana, gukunkumura ni uguca bugufiya imbere y'Imana. Ugiye gukunkumurira aho uri, wowe unkurikiye uri mu Rwanda, unkurikiye uri mu mahanga, kunkumura iyi nshira yakubase, yakurumye, hanyuma Amen. abantu bose bategereje yuko izaguhitana bahindura amagambo bavuge ngo iyi ni Imana. Hari umugabo witwa Hamani washinze igiti, aravuga ngo iki giti cya mikono 50 turi bukimanikeho Morodekayi. Imana ngo iyo shiri yikunkumurira mu muriro mu gitondo kare. Ngo Hamani agiye kumusaba umwami, Bibiliya ivuga ko umwami yahise amutegeka gutambagiza Morodekayi umunwa, ngo umurwa ngo birahinduka. Ngo uyu mugabo witwa Hamani agenda amutambagiza umurwa wose, ariko uvuga ngo uku niko bazajya bagenza umuntu wese umwami akunze kubaha. Iyo bihindutse icyubahiro kiraza, iyo bihindutse abakwanze baragukunda. Iyo Imana ibihinduye, iyi nshira yakurumye iyo imaze kukuvaho, abantu bose barakugana. Tugiye gusenga Imana aba bantu ibahindure, ikore kimwe gituma imitima y'abantu ya bose ihinduka, hanyuma bahindure amagambo bavuge ngo Imana ni Imana. Amen. Imana ni Imana. Imana. Tugiye gukora kimwe gituma abantu bavuga ngo Imana ni Imana. Amen. Mana Data wa twese, Amen. uri Imana yo kwizerwa ibihe byose. Hallelujah. Uri Imana yo kwiringirwa ibihe byose. Nta Nushimwe. muntu n'umwe wagukoreye ngo akorwe n'isoni, nta n'umuntu n'umwe waje gushaka ngo atahe atakubonye, nta muntu n'umwe wigeze aguhamagara ngo wange kumwitaba. Amen. Izina ryawe nirihimbazwe. Amen. Nibutse umunsi umwe umubyeyi Hana ngo yarasenze, arasenga abaza Imana impamvu umugabo we ajya kurarana. Elukana na mukeba we Penina, akabyara abakobwa n'abahungu bavanze, ariko we bararana akabura urubyaro. Ngo umunsi umwe wumva gusenga k'umubyeyi witwa Hana, ngo umuhereza Samweli. Bishatse kuvuga ko natwe twese nidusenga uratwumvira. Mbashije gusenga kugira ngo usubize ibyifuzo bya buri muntu wese udukurikiranye aya masaha. Amen. Uwabuze urubyaro, iyi nshira uyikunkumuriye mu muriro. Mu izina rya Uwabuze ibyo arya, iyi nshira y'inzara ukunkumuriye mu muriro. Uwabuze icyo yambara, iyi nshira yo kutambara uyikunkumuriye mu muriro. Kunkumura ishira yo kuteza, kunkumura ishira y'ibihombo. Hari abantu benshi baheze mu bukode, iyi shira yikunkumuriye mu muriro, inzu zabo zibitabe. Turasenze cyane kugira ngo aba babuze ibyangombwa ubahereze ibyangombwa, aba bantu bose babuze ibinyabiziga ubahe ibinyabiziga. Ndasenze cyane kugira ngo buri muntu wese ugushaka uyu munsi wa none umwiyereke, umuramburire ukuboko kwawe kwiza akubone. Urakoze Mana. Batarashaka ubahe gushaka, abashatse bikanga wongere ubahe gushaka, kandi Uwiteka ingo ziri gusenyuka uzubake mu izina rya Yesu. Abanyeshuri ubahe ubwenge, buri muntu wese abatarakizwa ubahe gukizwa, bari mu nzu z'imbohe babohore mu izina rya Yesu. Buri muntu wese ugushaka umwiyereke bitewe n'uburyo agushakamo. Urakoze kuri Data wa twese, komeza kuganza, ukomeze gutegeka, ukomeze umanure amavuta, ukomeze umanure Mwuka Wera kuri njyewe, kugira ngo Uwiteka Imana ya Isirayeli nkomeze kwamamaza ubutumwa bwawe kandi ujye ubugeza kure nk'Imana. Urakoze kuri Imana yumva gusenga, ganza kandi utegeke mu izina rya Yesu, amen. Amen, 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 amen. Claude, urakoze. Reka tugusabe gutanga akanimero kawe ku bakunzi bacu. 078 078 61 61 51 51 830. 830. Yego. Wamukenera Claudina ko musengana cyangwa ku zindi nama, ni umunyamasengesho nk'uko mwabyiyumviye, wamwandikira, wamuhamagara, mugasengana Imana, Imana ikesha icyubahiro. Amen. Murakoze, mugire ibihe byiza.